Barike mu gice cyacu cya kabiri cy'imvano y'ibivugwa nk'uko twababwiye tugiye kugaruka ku bigendanye n'ubuzima bwo mutwe aho dukorera cyane cyane ubwo turavuga muri serivisi zose zitandukanye buri muntu wese afite ahakorera. Ahakorera muraza gusobanukirwa byinshi ni biki bigomba gukorwa ese koko ibintu bibazo birahaba hano dukorera ariyo mpamvu rero ntatinze ngiye kubabwira abatumirwa turi kumwe kuri uyu munsi ngiye mu gihe kubuza neza abandi rateje nk'ibisanzwe tugiye kuba turi kumwe muri ikiganiro na Hakomeza Emmanuel akaba ari umukozi muri RBC ushinzwe ubuzima bwo mu mutwe mu rubyiruko. Emmanuel tugwaye ikaze. Ndi kumwe kandi na Murorunkwere Julienne akaba ari umukozi ushinzwe ubuzima bwo mu mutwe muri Avega tubaye ikaze. Ngira ngo rero nk'uko mwumva abatumirwa turi kumwe kuri uyu munsi bino tugiye kuganiraho ngira ngo mu minsi iza ku itariki 10 z'uku kwezi ni umunsi mpuzamahanga wo kurwanya indwara cyane cyane n'ubuzima bwo mu mutwe ariyo mpamvu dufite insanganyamatsiko igira iti twite ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera. Emmanuel, insanganyamatsiko ishatse kuvuga iki? Urakoze cyane. Twabanza gusuhuza n'abatureba baduteze amatwi. Insanganyamatsiko ishatse kuvuga ko dukwiye kubungabunga no gusigasira ubuzima bwo mu mutwe aho dukorera. Iyo tuvuga aho dukorera hari abahita bumva mu bigo bya leta, mu bigo binini, ariko aho dukorera ni ahantu hose umuntu ugejeje igihe cyo gukora aba ari akora. Noneho rero bikavuga ko insanganyamatsiko iba yaraje kubera ibibazo biba byaragiye bigaragara ahantu dukorera, bikagaragara ko ubuzima bwo mu mutwe butagiye bwitabwaho. Umwaka nk'uyu rero wa 2024 isi yose n'u Rwanda muri rusange ikaba yarashyizeho umunsi nk'uyu insanganyamatsiko ivuga ngo aho dukorera tubungabunga ubuzima bwo mu mutwe. Kubera iki? Kubera ko ubuzima bwo mu mutwe n'akazi ntibitandukana. Ni ukuvuga ko akazi kagira uruhare gutuma umuntu agira ubuzima bwiza bwo mu mutwe, ariko kandi gashobora no kubwangiza. Ubushakashatsi bugaragaza ko abantu benshi imibare irahari myinshi yuko ku kazi iyo akazi katameze neza, kadakozwe neza, kadakurikije ibisabwa, birangira umukozi atitaweho, bikarangira umukozi agize ibibazo byo mu mutwe. Uyu mwaka rero tukaba nk'igihugu nk'u Rwanda ndetse n'isi yose harashyizweho insanganyamatsiko kugira ngo twibutse abakozi, twibutse abakoresha, kugira ngo mbere ya byose babanze babungabunga ubuzima bwo mu mutwe bwabo, bwabo bw'umukoresha, bwabo bw'umukozi. Kuko iyo umukozi afite ubuzima bwiza bwo mu mutwe atanga umusaruro, iyo atabufite n'akazi karapfa. Icyo wari umutezeho nk'umukoresha kikabura, ndetse na ubwe n'igihugu ugasanga kirahahombeye. Ariyo mpamvu igihugu gishyiraho insanganyamatsiko nk'iyi, cyane cyane mu Rwanda rwacu rwabayemo amateka maremare agahigira ibikomere byatumye abantu bagira ibibazo byo mu mutwe bitandukanye. Nko ku isi usanga mu maraporo agiye akorwa bagaragaza ko 15% by'abantu bakora baba bafite ikibazo cyo mu mutwe. Bivuga rero bavuga ko abo bantu umwe mu icumi aba akeneye kwitabwaho by'umwihariko. Icyo ni kimwe, ariko icya kabiri cy'ingenzi ku rwego rw'igihugu ni ukuvuga ngo twisuzume ku kazi aho dukorera, umukoresha, umukozi, turebe ni ibiki byanjye byakwangiza ubuzima bwacu bwo mu mutwe, ni n'ibiki ibyo tubikuremo, hanyuma turebe ngo ni ibiki byasigasira ubuzima bwo mu mutwe tubihe imbaraga, tubyubakireho. Ndumva muri make ariyo mpamvu igihugu kiba cyara n'isi uyu mwaka, kubera ko ubundi buri itariki 10 z'ukwa 10 buri mwaka twizihiza umunsi wahariwe kwita ku buzima bwo mu mutwe, tukajya tugira insanganyamatsiko. Uyu mwaka rero ikaba ari iyi ngiyi igihugu cyahisemo n'isi yose, kugira ngo tuzirikane, twibukiranye, tubungabunga ubuzima bwacu bwo mu mutwe. Urakoze cyane Madame Julienne. Aba ni ryari cyangwa se ni ibihe
bimenyetso bishobora kugaragara ku muntu nk'umuntu ufite ibibazo byo mu mutwe cyane cyane ahantu hadukorera. Ese birashoboka ko umuntu ashobora kuba afite ibibazo byo mu mutwe n'ubundi ukabona ari muri sosiyete ariko bitagaragara inyuma? Nanjye ndabanza gusuhuza abadukurikiye muri iki kiganiro, mbabwira neza yuko ubuzima bwo mu mutwe ni ishingiro ry'ubuzima bw'umuntu muri rusange. Hanyuma ibimenyetso no kugaragara navuga ngo ni ibintu bibiri bitandukanye, kuko akenshi ubuzima bwo mu mutwe navuga ngo bwononekara buhoro buhoro. Ntabwo rero ari aka kanya ngo bize bihite bigaragara cyangwa se umuntu ahita yikubita hasi nk'uko iyo umuntu agiye kurwara malariya abanza kwaka umuriro. Umutwe rero ugenda wononekara gahoro gahoro. Niyo mpamvu umuntu ashobora kugira imbaraga nke bitewe wenda bigatangira mu kigero cy'imyaka runaka, ariko bikazagaragara kubera wenda ikintu runaka kibayeho kugira ngo ikibazo kigaragare. Reka rero tuvugeho dukorera wa muntu wabayeho. Ngirango Emmanuel rero amaze kubivuga ko ubuzima bwo mu mutwe by'umwihariko mu gihugu cyacu ni ikibazo gikomeye, kubera yuko igihugu cyacu cyabayemo genocide yakorewe Abatutsi. Genocide rero isiga ibikomere bitandukanye ku bantu mu ngeri zose. Reka mvuge ngo abantu mu ngeri zose, ibyo bikomere rero abanyarwanda babayemo, wenda ndavuga aho dukorera kuko turi mu gihugu cy'u Rwanda, ibyo bikomere abantu banyuzemo mu ngeri zitandukanye bituma tugira imyitwarire rimwe na rimwe ishobora kuba mibi, wenda kubera ubuzima tubayemo ntibigaragare ko ari imyitwarire mibi, ariko iyo byinjiye mu kazi bikaza kugaragaza nyine ya marangamutima anyuranye. Niyo mpamvu rero mu kazi ibimenyetso bishobora kugaragara mu buryo bw'imivugire, mu buryo bw'imyitwarire, mu buryo bwo gutanga umusaruro nk'uko babivugaga. Ugasanga umuntu arahorana umunaniro, umuntu arahorana umushiha, umuntu arahora yigunze, umuntu arabona kubana n'abandi ntacyo bimaze, ndetse n'umusaruro mu kazi ntibikunde, kuko rimwe na rimwe ufite ibibazo byo mu mutwe nta nubwo amenya ko ari ibibazo byo mu mutwe. Ashobora kubifata wenda akumva ari umunaniro, akumva ari ukumva yanavuga nabi, akumva arimo ahana abana niba ari umubyeyi, niba ari umukoresha se akumva arimo arakora inshingano, ariko adashobora kwigenzura ngo yumve neza yuko ari ikibazo cyo mu mutwe afite. Rero ibibazo byo mu mutwe bigaragarira muri ubwo buryo nari mvuze, mu buryo bw'imyitwarire, mu buryo bw'imivugire, mu buryo bw'imitekerereze. Iyo byamaze kugera ku mitekerereze rero umusaruro yari umukozi, umusaruro utangira kuba mukeye. Ugasanga wenda umukoresha arimo aratinda ku musaruro, ariko atanareba wa mukozi utanga umusaruro w'amezi ati. Nkaba ntekereza yuko wenda isanganyamatsiko izafasha abakoresha kongera gukangura ibyiyumviro byabo, kureba ese uyu mukozi akigera mu kazi byari bimeze bite, uyu munsi se bimeze bite, ese birimo biraterwa n'iki? Kuko hari impamvu nyinshi, hari impamvu z'umuntu ku giti cye, ariko hari n'impamvu zishobora guturuka ku kazi, kubera wenda itotezwa, kubera n'ibindi byinshi bigenda bigaragara bitewe n'aho umuntu ari, ikigero cy'umushahara n'inshingano umuntu aba afite, by'umwihariko wenda inshingano mu muryango, umushahara ukaba utuzuza neza inshingano umuntu yari afite. Ibyo byose rero iyo bihurijwe hamwe bigahurwa na za mbaraga z'umubiri umuntu aba afite, kubera imibereho ye, kubera imiterere ye, kubera ubuzima yanyuzemo na bya bikomere byose yagiye abana nabyo, cyangwa se nubwo agikomeza kubana nabyo, kuko ingaruka z'ibikomere, ingaruka z'amateka mu gihugu cyacu ni ingaruka navuga ngo ni ngari, wenda tudashobora gusuzuma aka kanya, ariko buri wese uri bukurikirane kino kiganiro arashobora kwisuzuma ku ihuriro riri hagati y'ibimubaho uyu munsi n'ibyo yabayemo mu gihe cyashize. Urakoze cyane. Ngira ngo birumvikana buri muntu wese agombye kwisuzuma, wa mugani wabisobanuye neza, ariko uri umukozi atangira atanga umusaruro, ariko iminsi igenda ishira ukabona arimo aragenda acika intege, kandi nta kindi kibazo cyabayeho mu kazi bisanzwe, umushani wa wundi ushobora no kwiyongera ukabona nta musaruro utangwa. Emmanuel, mu Rwanda kino kibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe giteye gute? Urakoze. Ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe nk'uko na mugenzi wanjye Jeanne yabigarukagaho, nk'uko n'imibare ibigaragaza, ni ikibazo twavuga ko giteye inkeke, kubera ko ubushakashatsi tugenderaho
ubugari bunini bwakozwe mu 2018 ukorwa na Minisiteri y'Ubuzima ugaragaza ko umuntu umwe muri batanu wenda twavuga bari hagati imyaka 14 na 35 afite indwara byibura indwara imwe yo mu mutwe bivuga ko ufashe nawe iyo mibare ubwayo irakubwira ikintu kinini irakubwira ko ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe mu Banyarwanda ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe gihari kandi kiraje ishinga igihugu akaba ari nayo mpamvu tuba twahuye nk'uko kugira ngo tubiganireho ikindi ni uko iyo urebye nk'indwara agahinda gakabije umuntu umwe mu icumi mu bantu icumi aba agenda afite iyo ndwara indwara agahinda gakabije iganisha no kuzinda iyo tugeze mu barokotse jenoside imibare yo irazamuka cyane kubera nk'uko Jeune yabivugaga kubera amateka ashaririye bahuye nayo amateka ya jenoside yakorewe abatutsi aho babuze ababo bakabura ibintu byakabafashije bakisanga ari bonyine izo ngaruka zose rero zigira uruhare ariko hari n'ibindi bikomere by'amateka yandashamikiye kuri ayo yose abanyarwanda twanyuzemo duhura nabyo ibyo rero hakiyongeraho ko hazamo n'uruhererekane ibyo nakwita ku bana baba baravutse ku babyeyi bafite ibibazo byo mu mutwe ibyo nabyo bituma imibare yiyongera ikindi ni uko uko ubuzima bugenda bukomera ku isi uko isi igenda duhura n'ibiduhinyuza byongera umuhangayiko ni nako bigenda bidushyira ku gitutu cyangwa se bigenda bishyira umuntu ku byago byongera ibyago by'uko ibibazo byo mu mutwe biza twavuga indwara zidakira zigenda ziyongera ugasanga umuntu afite diabete umuntu afite kanseri umuntu afite agakoko gatera sida ibyo byose bituma abantu bagira ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe bigenda byiyongera so rero twavuga ko mu Rwanda ni ikibazo gihari gihangayikishije igihugu ariko kandi igihugu kigenda kigira icyo kigenda ibyo kigenda gikora kugira ngo iyo mibare tugende dukumira ko yaguma kwiyongera ndetse n'abafite ibyo bibazo bagende bitabwaho numva muri macye ari byo ngira ngo abakoresha aho bari njye bakurikiye ikiganiro ndetse bazakomeza kugenda babikurikirana muri kuno kwezi kose yemwe n'abakozi umukozi ahariho yaba ari usibye n'abakozi n'ahandi hose mu rugo umuntu uri mu rugo wumva atameze neza wumva hari icyahindutse mu buzima bwiwe byanze bikunze hari icyo agomba gukora mu gihe umuntu yumva atameze neza byanze bikunze wa musaruro umukoresha yaramwiteze akabona atawubona ni iki cyakorwa ni iki se umukoresha yakorera uwo mukozi cyangwa se ibyo n'umukozi ni iki umubyeyi yakorera n'umwana we kuko ni muri serivisi zose kugira ngo nibura umwana wa muntu yongere agaruke mu buzima busanzwe yongere asubire nk'uko yari ameze mbere ni iki cyakorwa yego murakoze ngira ngo wenda waruvuze uti se umwana umukoresha reka mpere ku mwana kuko niwe ubuzima bwose bushingiyeho cyangwa se butangiriraho ubuzima bwose dufite iyo umubyeyi abyaye umwana bafite icyamutegerejemo navuga ngo wenda ni imishinga y'ababyeyi y'ibanze ni ukugira umwana iyo ufite umwana rero icya mbere cy'umwana bagomba urukundo abagomba guhabwa urukundo abagomba kwitabwaho ku buryo bwuzuye buri cyiciro cy'umwana gifite icyo kigenewe kugeza wenda bayemo umuntu mukuru twinjiye mu kazi nk'uko twabivugaga rero iyo winjiye mu kazi umukoresha abafite inshingano ku mukozi navuga ngo ni inshingano zagutse kuko iyo yiswe umukozi nuko aba agomba kugira icyo ahabwa n'umukoresha umushahara rero umukozi agira ibyo asaba umukoresha mu byo asaba umukoresha rero harimo kumuha ibyo agomba nk'umukozi icyo wenda ni icya mbere agomba kwitaho kuko yitwa umukozi kuko afite icyo arimo akorera wenda biri buze kumufasha kwirinda kwa gutekereza navuga ngo gutekereza byagutse cyangwa se biri inyuma y'icyo ahamagarirwa nk'umukozi kuko niba uri umukozi ntuhembwe ntuhabwe amakuru yo kudahembwa ugahera mu kera gati reka bari ko mvuga imitekerereze ijya inyuma
z'ibyo twarimo dutekereza mbere kuri wa musaruro nkuko twabivugaga. Ariko kandi iyo uri umukoresha ubugomba no gutekereza se abakozi banjye bo mu gihe barwaye bakwivuza gute. Rero muri iki gihugu hari uburyo bwinshi bwo kwivuza, hari uburyo bwinshi bufasha umuntu mu kwivuza, wenda hari ubwisungane mu kwivuza bitewe n'ubwisungane mu kwivuza buri kigo cyakoresha, ariko hari uruhare rw'umukozi rw'umukoresha kugira ngo umukozi we ashobore kugira ubuzima bwuzuye. Ibyo byose rero umukoresha agomba kubitekerezaho. Hari akato wenda ashobora guhabwa kubera bya bimenyetso byagaragaye nkuko twabivugaga. Hari amagambo umukoresha abwira umukozi kubera wenda bya bindi byose yabonye bitagenze neza. Niyo mpamvu nyine umukoresha asabwa kwita kugira ijisho, navuga ngo kugira ijisho, hari ijambo bajya bakoresha ngo kugira umutima wagutse, ariko umukoresha agomba no kugira ijisho ryagutse ritandukanye n'irirebera hano ahangaha turi, ahubwo rireba n'inyuma. Ese uyu mukoresha umukozi wanjye byagenze bite? Kuko wenda impamvu nyinshi zishobora gutera ibibazo ntabwo bishobora kuva mu kazi gusa, nubwo akazi ari isano nyamukuru y'ubuzima bw'umuntu, kuko mu kazi nyine niho dutegereza ubuzima. Niyo mpamvu rero rimwe na rimwe mu kazi tuhajya duturutse mu muryango. Hari ibibazo by'umuryango abantu badashobora gusiga bazana mu kazi. Niyo mpamvu rero ibyo byose umukoresha abagomba kubyitaho. Ubuzima wa muntu abayemo, ese inshingano afite zimeze zite? Ese zigendanye n'ibyo akazi karimo kamusaba, zigendanye n'ibyo akazi karimo kamuha? Ndatanga urugero wenda rw'umubyeyi wonsa, niba ku kazi batari buze kumuha ikiruhuko cyo kugira ngo ajye konsa, ndimo ndatekereza aya mashereka, ndimo ndatekereza. Njyewe nigeze kuba umwarimu, aho nari mfite umunyeshuri wabyaye ariko ntabizi ko yabyaye, ahubwo ko twari turi mu cyiciro cyo gukora ikizamini cya leta, yagombaga kuza gukora ikizamini cya leta. Nibuka rero rimwe nkajya mborese umunyeshuri yiga naye nyine na mutoya, ntashobora gutekereza yuko umuntu ashobora kwiga yanabyaye, wese nkabona amashereka neza neza neza, bigera igihe noneho mbona nkajya nshobora, noneho bituma ngira igitekerezo cyo kumubaza se bimeze bite, byagenze bite. Arambwira ati narabyaye mfite akana gatoya. Rero ndimo ndatekereza ko n'umukoresha inshuro nyinshi hari akazi abantu bakora, ngira ngo Emmanuel igeze kubivuga, ntabwo hano iyo tuvuze abakozi tuba tuvuga wenda bya bigo bya bigaragara, bigo bya leta wenda bigendera ku mabwiriza y'umukozi, ariko tureba umukozi mu rwego rwose yaba akoramo. Inshuro nyinshi rero iyo ukeneye akazi, ukeneye amafaranga, iyo ukeneye ubuzima, ushobora kwirenga wowe ubwawe ukavuga uti ngira amahirwe yo kubona akazi. Ugasanga rero rimwe na rimwe umuntu agiye no gukora akazi kadagendanye n'imbaraga afite. Birasaba rero umukoresha kugira ngo ashobore kureba ibyo byose byihishe inyuma y'ibyo umukozi ashobora kuzana uyu munsi. Rero hari byinshi umukoresha ahamagarirwa kurebaho, hari wenda uburyo ashobora kumubwiramo, hari ukumutoteza, hari kakato n'ibindi byinshi umukoresha ashinzwe kureba. Ariko twibukiranya neza yuko uko umuntu yita ku buzima bisanzwe ari nako agomba kwita ku buzima bwo mu mutwe, kuko rimwe na rimwe nyine umuntu ashobora kumva afite umunaniro, akumva afite umushiha, ariko ntatekereze impamvu ibyo bimenyetso birimo bigaragara, ntatekereze ko ari uko wenda mu mutwe bitameze neza, ari uko wenda aryamye ntasinzire, ari uko se wenda bari mu gihe cyo kwibuka, kandi kuri we igihe cyo kwibuka kimujyana kure. Ariko akavuga ati sinabibwira bosi kubera yuko bosi ankeneyeho umusaruro. Ariko mu by'ukuri niba waraye udasinziriye, ntekereza ko ari umusaruro udashobora kuwutanga. Rero hari byinshi umukoresha ahamagarirwa kureba no gusuzuma, mbese mu yandi magambo umukoresha n'ijisho ry'umukozi, kandi amarangamutima y'umukoresha agomba gutandukana n'ay'umukozi kugira ngo wa mukozi nyine ashobore kugera ku musaruro nk'ibyo ahamagarirwa. Wenda mbere y'uko ndekura mikoro, nuko icyo twabonye twebwe tujya tugira ibiganiro dutanga byitwa trauma informed leadership, aho duhura n'abakoresha cyangwa se aho duhura n'abayobozi b'inzego z'ibanze. Ariko inshuro nyinshi nibuka turimo tuganira ku bikomere, aho twari turi kumwe nyine n'inzego zitandukanye, umwe mu bakozi wenda ni ikimenyetso cyagaragaye kandi ntekereza ko gikomeye, umwe mu bakozi wari ufite ikibazo cyo
kubwirwa ku buryo buhutiweho ndimo ndavuga ko sinzi wenda niba ndi wisobanure neza aho ku buryo buhutiweho ndavuga ngo bigeze kumukubita umwana ababyeyi abarimu umwarimu yigeze kumukubita amukubita muhora nyine kutandika vuba ngira ngo niba mbyibuka neza bituma muri we rero umuntu wese umubwiye ngo gira vuba bihita biba navuga ngo kiba skandali kuri we ahita muri wagaruka kuri ya torture yakorewe na mwarimu noneho rero icyo gihe aho twari turi mu mahugurwa urumva kuri reception hari hari umuntu uvuga ati nimwiyandike hano mbere yuko mujya kwicara agiye kwandika umuyobozi yandika nabi nimero yandika nabi nimero ya telefone yandika nabi nimero y'irangamuntu ariko kuko nyuma y'amahugurwa twabwiye ngo tike muraza kuyihabwa kuri telefone aravuga atari ko buriya harya nabyanditse nabi ku cyo kibazo ngisanganywe bituma hamagara umwe muri bagenzi bacu aramubwira ati wazana ha hantu niyanditse kari buko byagenze nyuma rero yaje kutubwira ukuntu byagenze tuza kumubaza se kuri mu nzego z'ibanze iyo bicanye maremare bigenda bite aravuga ati iyo bicanye maremare birangora ariko nzi uko mbigenza nikingirana mu cyumba gashobora gukora ya raporo yitonze yitonze ariko ntabwo ari bubwire bose ngo iyo bicanye maremare bintera ubwoba rero wenda icyo ndi bubwira abakoresha nuko hari utwo badashobora kumenya ariko imyitwarire yabo izafasha ba bantu batari bushobore kubwira bose byose ariko kandi banakeneye ubuzima kuko rimwe na rimwe nkuko babitubwiye ubuzima n'akazi ni ibintu bigendana mbese birahekanye nk'uko umubyeyi aheka umwana we murakoze n'ubundi ahangaha umukoresha mu gihe asanze umukozi afite ikibazo umukoresha arasabwa iki yakora iki murakoze ngira ngo wenda hari ibyo ashobora gukemura ku rwego rwe ariko kandi hari n'ibyo ashobora gukemurana n'inzego z'ubuzima kuko umuntu umwe si kamara niko navuga ni nayo mpamvu wenda mu buryo bw'imikorere abantu bagomba gukorera hamwe kandi wenda mu byo turi buze kuvuga nuko turi buvuge yuko dufata urugero wenda abantu bakorera muri serivisi imwe bagomba gufashanya mfasha urugero wenda kuri uwo nguwo nari mvuze nuko uwakorana nawe agomba kumenya nkamenya intege nke zanjye hanyuma kandi nkamenya n'icyo nshobora gusaba Theogene niba turi kumwe mu kazi bigatuma rero wa musaruro utazabura ariko kandi bikanatuma nanjye ntatakaza akazi kuko wenda dufata urugero umukoresha amenye icyo kibazo nk'icyo nari mvuze ntabwo mvuze akarere twabisanzemo ariko umukoresha aramutse amenye ikibazo wenda umukozi afite akamenya ko agira ubwoba akamenya yuko atinya abayobozi akamenya yuko iyo umuyobozi aje atengurwa ashobora kuvuga ati uyu muntu nimumwirukana ave mu kazi ariko mu by'ukuri ntabwo ari cyo gisubizo icyo duhamagarirwa rero ni ugufashanya icyo duhamagarirwa ni uko abantu bamenya yuko hari inzego zitandukanye kandi zigomba gufasha wa muntu by'umwihariko wenda kuko uyu munsi tugira amahirwe kuri insanganyamatsiko yongera gukangura abantu mu nzego zabo kumenya ko ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ari ikibazo kidatangira gusa abantu batagishobora kwikontrola wenda bari ko mbivuga kuko abantu benshi iyo uvuze mu mutwe bahita babihuza na ba barwayi bari ku muhanda bahita babihuza na ba bandi bamaze kujya ku miti ariko ntibatekereza ko kujya ku miti bitangirirwa na twa tumenyetso tugaragara buhoro buhoro muri ya mivugire muri ya bya bindi byose navuze mbere rero bigera ku rwego rw'uko umuntu ajya kwa muganga byaratangiye dushobora kubibona wenda jyewe kuko nkorana n'abaturage usanga hari umuntu bahaye akato bamaze kuvuga baturiya uriya muntu uriya muntu ariko mu by'ukuri muri cya gihe cyo kuvuga ngo uriya muntu wenda tukiri mu kazi ni uko hari n'umuntu uzasanga umukoresha yaravuze ngo raporo y'uriya muntu rero biragorana wenda nari mvuze gucana maremare mu nzego z'ibanze usanga ngo uriya muntu ngo ntatanga raporo ugasanga baranabyandikirana bamaze kumugira ruharwa ko adatanga raporo ariko ntibatekereza impamvu adatanga raporo birashoboka wenda ko raporo ayikora yabanje kwikingirana nk'uko wawundi abigenza birashoboka wenda yuko bitamworohera no kuvugana n'abaturage kuri cya gitutu yahawe cyangwa yashyizweho ariko mu by'ukuri hari ijambo umukoresha ajya akunda gukoresha nakunze cyane aravuga ati turashaka ushobotse kandi agashobora rero buri wese ashobora gushoboka kandi ashobora gushobora bitewe n'uburyo turi buze kumutwara no kumwitwaraho bitewe n'uko ameze cyangwa amerewe
Nyirango urakoze cyane birasobanutse kandi buri muntu wese yabigira ibye akabana n'abakozi be neza akabaganiriza akareba ko nta kibazo bafite umunsi ku wundi. Ngirango abakoresha si byiza guterana abakozi bumve ko ibyo biri ibyabo, bicara mwicare mugire umunsi wo kuganira buri muntu wese atanga ibitekerezo by'uko abyumva yisanzure. Hari ababona abakoresha nk'aho ari abantu bakomeye tugomba kumuvugisha, mwegere muganirize umubaze n'abamakuru kuko nashobora kugirana n'icyo kibazo. Emmanuel, bimwe mu byafasha umuntu kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe ndavuga abakozi yewe n'abakoresha muri rusange ni ibihe? Urakoze cyane. Ndumva nabishyira mu byiciro. Yego. Hari icyiciro cyanjye umukozi cyangwa n'umuntu mbere y'akazi, ko hari umuntu hari akazi hari n'aho atuye. Ariko ku rwego rw'umuntu icyo umuntu agomba kwitaho cya mbere ni asigasira cyangwa abungabunga ubuzima bwe, ubuzima bwe kugira ngo agire ubuzima bwiza bwo mu mutwe, cya mbere ni ukwiyitaho akikunda. Ni ngombwa ko twikunda akaruhuka neza. Kenshi hari igihe dusiganwa n'umuvuduko w'isi tukiyibagirwa, ugasanga umuntu arakora akava mu gitondo agakora amasaha y'ikirenga akongeraho ibye. Nibyo koko turi mu isi y'iterambere, ariko nanone nutiyitaho ugashaka ko iterambere riza mu myaka ibiri wenda bari kuzarigeraho mu myaka icumi ntirizagusanga, rizasanga wararwaye utakiriho. Urabizi ko hari abantu bagira amastroke, bagira indwara zindi zishamikiye kuko umuntu atiyitayeho. Ikindi ni ukuba wariye. Hari igihe umuntu kera kuri universite tuhiga twajyaga dufite ukuntu tubanga umuntu akitera icyuma kugira ngo agire amafaranga abika. Ubu naho turabigira, ugasanga kubera ko ufite abana bajya kwiga, urashaka kubaka, urita kuri famiye, urita kuri kominote, urajya muri sosiyare, bikarangira kuba wariye neza bize inyuma y'ibindi. Kandi igishoro cyawe ni imbaraga z'umubiri, ugasanga rero birangiye umubiri ubaye utakaje imbaraga, bikarangira umuntu arwaye ukagira ibibazo byo mu mutwe, ukagira ya vulnerability twavugaga gucika intege. Ariko noneho ikindi ni ugushaka umwanya ugakora siporo. Ugakora siporo, hari abantu bagira ngo siporo ni iy'abantu wenda se babyibushye bagabanya ibiro, wenda se bashaje bafite ibibazo by'amagufwa, babandi batangiye kurwara za rubaga impande. Siporo ni ingenzi ku muntu wese kubera ko ituma ya stress kwa guhangayika bya bindi byibitse mu mubiri bisohoka. Uko usohora ibyunzwe ni nako busohora n'ibintu byagiye bigutsikamira, ukongera ukaba mushyashya, umugusijeni ikaba nyinshi. Hanyuma umuntu akagira gusabana n'abantu, inshuti, abavandimwe, ntube unyamwigendaho. Imana siko yaturemye, siko twabayeho, umuntu agomba kubaho abana n'abantu. Ikindi ni uko igihe ugize ikibazo, igihe ugize birantega, igihe ugize ikintu umva gikomeretsa amarangamutima yawe kiyaremerera, ni byiza kugira umuntu uganira nawe, ukagira inshuti ukayiganiriza. Ndabizi ko kimwe mu ngaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi n'ibindi bishamikiyeho ni uko umuntu yatakaje icyizere cy'abantu, noneho atakariza icyizere isi, asigara ameze nk'aho yumva nta muntu yakagirira icyizere, akavuga ati ninkubwira ibintu byanjye urabivuga. Ariko njya nibaza iyo umuntu yariye akagubwa nabi bikaba ngombwa ko aruka cyangwa acibwamo, agira iyo disipline akavuga ngo hano simparukira. Ni byiza, yego ni byiza ko tugira inshuti, tugira umuntu dufungukira igihe twumva ntawe, nabyo birashoboka tugane kwa muganga. Si ngombwa kujya kwa muganga urwaye wumva bakujyanye bakurandase. Kwa muganga haba ibanga, kwa muganga ibyo uvuze bidasoba bitazasohoka. Ariko nanone tunitoze
kufungukira abantu kuko uko tubibika ni ikibazo cyanyuma rero ngaruka kuki tukira tutaraharenga uti mujubona nta mufite ikizere tugane kwa muganga kwa muganga haratangira izo service kwa muganga urakoze nkuko nababwiye ko ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ari ikibazo kiremereye sosiyete nyarwanda igihugu cyashyize imbaraga mu gushakira igisubizo mu kugishakira umuti tuhereye kwa muganga kuva ku mujyanama w'ubuzima kugera ku kigo nderabuzima kugera ku bitaro by'akarere ibitaro byisumbuye bya kaminuza hose igihugu cyashyizemo imbaraga mu gushyiraho inzego z'ubuzima bwo mu mutwe kugira ngo uje azigana afite ikibazo cyo mu mutwe yitabweho ariko icyo si cyo cyonyine no muri community abafatanyabikorwa umvise Julienne akaba n'umukozi wa Vega Avega n'abandi bafatanyabikorwa b'igihugu ba Ministeri y'ubuzima muri community aho dutuye hari abantu bashinzwe kumva gutega amatwi gufasha abantu bafite ibikomere bafite ibibazo byo mu mutwe ariko no mu nzego bwite za leta igihugu gishyira imbaraga kongerera ubumenyi abayobozi kongerera ubumenyi abafite abavuga rikijyana kugira ngo abantu twese dufatanye twite kuri wa muntu ufite ikibazo ndagaruka rero ku kindi cyo kuvuga ko naho dukorera hari ibigomba gukorwa kugira ngo ubuzima bwacu bwo mu mutwe busigasirwe kuko nicyo twarimo tuvuga navugaga ku muntu ku giti cye ariko ndavuga no ko naho dukorera ko ibintu byose bituma ubuzima bwo mu mutwe busenyuka bwangirika umukozi n'umukoresha twese tugomba kubikuraho tugomba kubikuraho ni ngombwa rero ko tubireba tukavuga tuti nimba ari umukozi wenda tuvuga ugasanga hano mukorera nta sosiyali nta gusabana bihaba icyo dusabwa ni akazi gusa umuntu ugasanga ni icyo gusa urapfushije ntibabimenye ntibagutabaye ugize ibyago nta ukubajije uragarutse nta ibyo bintu byose ndagaho urugero hari ahantu wigeze bavuga umukoresha donc ikigo kigira ibyago hanyuma umuntu bavuye kumutabara ho gati kanaka barangira mwanya turawushyira mu nde bakiva gutabara mu by'ukuri umukoresha afite ukuri kubera ko arabifite aribaza ugiye gufata uwo mwanya kugira ngo akazi kagende ariko wenda aho bivugiye niho hadafite ukuri niho hatariho kubera ko ni nk'aho wa mukozi mugenzi wari ufite amarangamutima akiri hejuru y'agahinda ntabwo arasubira mu mwanya mwiza wo kuba yatekereza akazi niyo mpamvu habaho n'ikiriyo umuntu akaba ati iminsi umunani irangire kuko upfuye iyo umukozi mugenzi wapfuye nawe ubugize ntibigusiga uko wari umeze ni ukuvuga rero ko hari ibintu by'ingenzi yego akazi ni ngombwa ariko akazi mbere na mbere duhe agaciro umukozi wacu ikindi dukangurira abantu ni ukumenya ubuzima bwo mu mutwe tukabusobanukirwa tukamenya ibitera ibibazo byo mu mutwe nimba uri umukozi umukoresha ukabimenya ikindi ni ukwisuzuma no kwisuzumisha ni ukuvuga ko abakozi ibigo aho bakorera tuba dusaba ko abantu bagira ibiganiro mpaka ku buzima bwo mu mutwe tukavuga ngo ni ibiki cya gatatu ni ukureba ese umukozi ahantu akorera hameze hate uzasanga hari igihe umuntu akora muri biro itagira ogisijeni itagira intebe itagira iby'ingenzi ni ngombwa rero ko ibyo bintu tubireba ikindi tukareba ngo ibyo dusaba hari abantu bagira akazi kataruhuka akava ku wa mbere akageza ku cyumweru yaba avuze ngo aranaruhutse no muri wikende no mu masaha y'akazi y'ikiruhuko na ninjoro umukoresha akaba amubwira ati mpereza agahora mu bintu bicanye maremare ibyo byose rero bigatuma umunaniro ugenda umubiri unanirwa bikarangira ubuzima bwacu bwangiritse cyanyuma nuko n'abakozi n'abakoresha cyane cyane abakoresha nk'uko Jeanne yabigarutseho ni byiza ko bagira imirongo cyangwa se ingamba zo kwita ku bakozi babo igihe bagaragaje bimwe mu bimenyetso by'uburwayi bwo mu mutwe ntibabate hanze ntibabatererane
ahubwo bakabafasha kwivuza nk'uko ifite umukozi akarwara malaria akarwara indwara y'umuvuduko akarwara diabete utamwiruka ahubwo umuha umwanya akivuza yakoroherwa akagaruka nibyo mu buzima bwo mu mutwe rero tuvuga ko ari ibyo kuko igihe akazi kameze neza gatuma n'uwari ufite ikibazo cyo mu mutwe cyoroha cyanyuma ni kudatungurana ku kazi nk'ubu urugero igihe nigeze nakira abantu ngikora muri clinique nigeze nakira abantu birukanwe ku kazi ariko babimenya bageze ku kazi ubwo urumva nawe nk'ubu Théogène umunyamakuru urakora ubu byose ukavuga uti mfitanye ikiganiro ku buzima bwo mu mutwe wahagera hano bakakubwira ati wafungura bikanga wabaza icyabaye bakakubwira ati bakwirukanye mu by'ukuri nawe urumva ubuzima bwawe bwo mu mutwe imitekerereze yawe uko yahita imera muri ako kanya nkumva ko umuntu gutakaza akazi ni kimwe ariko no gutegura umuntu mu gihe umusezerera ni ikindi ibyo byose rero ni bimwe mu byo twagakwiye kwirinda kugira ngo ubuzima bwacu bwo mu mutwe bugende neza Emmanuel urakoze cyane ngira ngo nkomeza kubwira abantu ko nyamuneka ubuzima bwawe buri mu biganza byawe tangira naho wisuzumishe ubwawe wicare wiganirize wumve ukuntu mu buzima bwawe buhagaze zimwe mu ngamba bavuze ahangaha mukuru uko mushoboye uzishyire mu bikorwa ukore siporo uruhuke kuko byanze bikunze amagara yasesika ntayorwa ubwo rwose byo mu byumve nk'uko uri wikora cyane akazi ko ntabwo kazashira akazi kazahoraho wikumva ko ni ibintu bigeze ahantu utagomba kubigarura wumve ko isi irangiye ubuzima bukurangiriyeho kujya ahubwo egera bagufasha mu buzima bwawe busanzwe bakuganiriza zino serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe niho dushobora kuzisanga mu buryo bwihuse ku buryo bakira umuntu neza bakamuganiriza bakamutega amatwi bakamwumva nibura umuntu akabasha kuruhuka ku mutima ngira ngo yabivuzeho Emmanuel kuva ku rwego rw'umudugudu ku mujyanama w'ubuzima bitewe n'uko cyangwa se naho ufite ikibazo aherereye ashobora kubona serivisi ariko wenda ndavuga ku kigo nderabuzima hari umukozi ushinzwe ubuzima bwo mu mutwe ndavuga ku bigo nderabuzima hafi ya byose mu Rwanda aho iyo serivisi iri kuko hafi ya byose harimo abapsikologi nk'uko hari n'abaganga cyangwa se aba infirmieri bahuguriwe ku byerekeranye n'ubuzima bwo mu mutwe ariko icyo nzi nuko hafi mu gihugu hose ku bigo nderabuzima hamaze kujya abapsikologi aho ni ku byerekeranye wenda n'ubuvuzi busanzwe mu bigo bya leta ibitaro by'akarere byo bifite serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe ku buryo bwagutse harimo na Isange ntekereza ko muri buri bitaro harimo na serivisi ya Isange aho ushobora gufasha abahohotewe kuko nabyo ni intandaro y'ibibazo byo mu mutwe hanyuma iyo tugeze muri serivisi zigendanye na community nk'uko Emmanuel yabivugaga muri iyi miryango itegamiye iyi miryango yigenga ubwo ndavugamo wenda nka Vega dufite aba psychologists kuri mu turere hafi 24 cyangwa 27 mu gihugu aho wagera ku rwego rw'akarere ukahasanga umupsikologe abari umukozi wa Vega ari kuri ku rwego rw'akarere aho wamusanga ku rwego rw'akarere kugira ngo agufashe ubwo ndavuga wenda kubacitse ku icumu n'undi wagera ku karere afite ibyo bibazo by'ubuzima bwo mu mutwe abashobora kugufasha mu buryo bw'ubujyanama abashobora kandi kuguhuza n'inzego bwite z'ubuzima aho umuntu agize ibimenyetso kuko hari ibimenyetso bishobora gufashwa ku buryo bwo gutegwa amatwi ariko hari n'ibindi bimenyetso bishobora gufashwa ku buryo bw'ubuvuzi bwagutse nk'uko twabivuze ubuzima bwo mu mutwe bishobora gutangira byoroshye ariko kandi bishobora kugenda bikura ndetse biganisha no ku burwayi aho umuntu rero agomba gufashwa no gusuzumwa ku buryo bwagutse ikibazo cyaba cyihishe nyuma y'ibimenyetso agaragaza ubwo wenda nari mvuze ku muryango wa Vega ariko hari n'indi miryango hari SGRG hari Solid Mind ngira ngo muri uyu mujyi wa Kigali hari imiryango myinshi ya RCT abo bose bagiramo abakansera baza gufasha abantu mu buryo bwo kubatega amatwi ndetse no kubahuza n'abaganga mu gihe bikenewe nkivuga rero kuri Vega
dufite umurongo utishyurwa aho ushobora guhamagara ugahabwa serivisi y'ubuzima utavuye mu rugo ugahamagara n'umurongo woroshye cyane navuga ngo ufitanye isano n'amateka n'umurongo buri munyarwanda wese bimworohera kumva no kumenya kuko ni 7794 buri munyarwanda wese rero azi ko byagenze ku tariki 7 z'ukwa kane muri 1994 7794 n'umurongo uhamagara ukagufasha mu buryo bwo kugutega amatwi mu buryo bwo kukugira inama navuga ngo wenda nubwo tuwumva nk'umurongo w'amateka ariko n'umurongo uhinduye amateka kuko uyu munsi ntabwo uzumva 7794 nk'ibiteye ubwoba ahubwo uzabyumva nk'igihe cyo gufashwa no gutega amatwi no kumvwa n'umuntu uri bukwikirize kandi akakwikirizanye neza rero aho naho ushobora gukura ubufasha kandi ku buryo butoroshye kuko nk'uko wabivuze kubera gutakaza icyizere ku bantu batandukanye kubera se kugira ipfunwe ryo gutekereza ko wenda shiriye nunzi ambonye mfite ikibazo cyo mu mutwe cyangwa yumvise mubwira ibibazo byo mu mutwe bitanyorohera kubivuga ashobora guhamagara yani izina ry'undi muntu agashobora gufashwa ku muntu utamubona izo wenda nizo nyungu ndi buvuge kuko bitandukana na ryapfunwe ariko iyo umuntu muvuganye kuri telefone ashobora kugufasha giye wenda ngira amahirwe kuko iyo serivisi nyikoramo mbere bigitangira mu gihe cya covid twaravugaga tutariko subundi umuntu yafasha undi kuri telefone kubera ko akamenyero ko gutekereza ko dukorana turebana ariko mu by'ukuri iyo uhamagaye umuntu iyo umuvugishije arakubwira ati ndaruhutse nibuka rimwe turimo tuvugana n'umubyeyi umwe arambwira ati jyewe kuko kuva muri 1994 nagiye nkorana n'abajyanama najyaga numva ubujyanama nta kintu buvuze atariko kubera uburyo mumfasha uburyo munkurikirana uburyo munampamagara ndumva ngiye kongera gutangira noneho ubujyanama nkashobora no gutera intambwe yo kubasangaho muri kugira ngo mushobore kumfasha rero bishobora gutangira wenda ari ubujyanama kubera bya bimenyetso wagaragaje umuntu agashobora kugufasha ugashobora kugarura cya cyizere ko nubwo wenda hari aho icyizere cyatakariye ariko ubuzima bwawe ugomba gukomeza kandi ukabigiramo uruhare nk'uko Emmanuel yabivugaga rero ubufasha burahari ahubwo tugane serivisi mbese turahari turiteguye kugira ngo dushobore kubakira murakoze cyane ngira ngo Emmanuel ibikorwa biteganyijwe muri uku kwezi ni ibihe urakoze ibikorwa biteganijwe muri uku kwezi twavuga kuba kwarahariwe ubuzima bwo mu mutwe biri mu byiciro bitandukanye harimo icya mbere nk'ibi ngibi ibiganiro bigamije kumenyekanisha ubuzima bwo mu mutwe kumenyekanisha ibibazo byo mu mutwe bikorwa ku maradiyo bikorwa kuri televiziyo ikindi ni inama n'abafatanyabikorwa bacu ku nsanganyamatsiko y'uyu mwaka ariyo twite ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera zagiye zikorwa n'ubu zigikorwa kugira ngo abantu bongere babitse kuri insanganyamatsiko bongere bayumve neza ariko kandi inama zigamije gufata imyanzuro no kureba ibigomba gukorwa kugira ngo aho dukorera haba ahantu hatuma umukozi n'umukoresha bagira ubuzima bwiza bwo mu mutwe izo nama rero zigenda zikorwa haba abo dukorana mu rwego rw'ubuzima haba abo dukorana mu rwego rwa kominote ndetse n'abandi ikindi icyo navuga ni uko duteganya no gukora icyo nakwita nka kafuride gukora ibikorwa bya siporo rusange ariko tugamije no kwisuzumisha ubuzima bwo mu mutwe no kwigisha abantu kubera ko abantu benshi hari igihe bagendana ibikomere bakagendana ibimenyetso ariko batabizi nk'uko umuntu tuzabikora ku rwego rw'igihugu mu mujyi wa Kigali urumva hari itariki yashyizweho ya Car Free Day izwi ariko no mu ntara habagenda bagira iyo minsi yahariwe ibikorwa bya siporo rusange
ariko n'abandi dukorana bashobora kubyoorganiza kubitegura mu byiciro byabo nabo bazagenda babishyiraho ariko ikigamijwe no kugira ngo twerekane ko siporo ari umwe mu muti wo kubungabunga ubwo mutwe ariko kandi tunagira amahirwe yuko abantu bisuzumisha abantu bakamenya uko bahagaze mu bijyanye n'ubuzima bwo mutwe umuntu usanga afata umwanya akajya gukora ibyo nakwita bira medikali ariko akareba ingingo gusa akareba se umwijima urakora umubiri ariko mu mutwe ntarebe kandi ariho hakomeye cyane icyo rero nacyo nk'igihugu cyabitekerejeho n'abafatanyabikorwa hakazaba icyo gikorwa hanyuma ku itariki 10 z'ukwa 10 umunsi nyirizina tuzaba twizihiza insanganyamatsiko y'umwaka insanganyamatsiko yacu tuzaba twizihiza umunsi wahariwe kwita ku buzima bwo mu mutwe tuzagirana ibiganiro mpaka inama n'abayobozi bava mu bigo bya leta n'iby'abikorera ndavuga ku rwego rw'igihugu aho tuzaba tuganira tureba ibintu bibangamira ubuzima bwo mu mutwe mu kazi kugira ngo bikosorwe bikosorwe ku rwego rw'igihugu turategura kuzabera muri Corinne ariko ibi bikorwa bijyana n'ibizakorwa mu rwego rw'igihugu hose no kuvuga mu turere twose abafatanyabikorwa bacu bagiye bategura ibikorwa bizakorwa muri uku kwezi aho tuzasanga ibigo kugira ngo tuganire n'abakozi n'abakoresha byaba ibigo bya leta iby'abikora ndetse na secteur informel cyangwa se babandi bandi bafite abakozi mu nshingano zabo ariko batari muri ibyo bigo nk'uko Jirene yabivugaga kuko bagize hafi 60% ku isi buriya abantu bari informeri abantu bakora akazi muri secteur informeri mu Kinyarwanda byanyobeye usanga ari benshi ugereranije n'abandi kandi ugasanga aho hantu nta mategeko agenga umukozi ibyo rero bigatuma ahubwo bishyira mu kaga ubuzima bwabo bwo mutwe rero uyu mwaka ku kwezi hamwe n'abafatanyabikorwa bazaba tuzaba dusanga abantu mu kazi dusanga abakozi n'abakoresha kugira ngo tuganire kuri icyo kintu hanyuma rero tukazanakomeza ubundi insanganyamatsiko ndavuga nti uyu munsi 10 rodisi z'ukwa 10 aho twizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe kuzima bwo mutwe insanganyamatsiko ubundi izasimburwa n'indi zaza undi mwaka nubwo ko hagataha muri uyu mwaka tuzaba tugenda tugaruka kuri insanganyamatsiko yacu yo kwita ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera kugira ngo dufatanye n'igihugu nk'uko mubizi muri gahunda y'igihugu y'iterambere igihugu kigamije kuva mu cyerekezo cy'iterambere aho umunyarwanda agira ubushobozi yaba mu mufuka ariko no mu mutwe rero tugamije gutuma umuntu udafite ubuzima bwo mu mutwe ntushobora gutera imbere ndumva tuje n'ubyumva tugamije rero no gufatanya n'igihugu kugira ngo tugire abanyarwanda bazima bafite ubuzima bwiza bwo mu mutwe n'icyerekezo cy'igihugu kandi bakagiramo uruhare batanga umusaruro mu byo bakora byose yaba mu rugo yaba muri kominote yaba no mu bigo kugira ngo umusaruro utere imbere ibyo rero ni bimwe mu bikorwa dufite by'ingenzi ariko kandi buri wese kumva buri wese uduteze amatwi gusigasira ubuzima bwo mu mutwe aho akorera nimba uri umukozi ukaba nk'ubu urugero ukaba ufite umukozi mu rugo ugomba kuzirikana ese ntabyo nkora bituma wa mwana nsiga mu rugo urera umwana wanjye ndi butahe nkavuga nti ndashonje akangaburira ntabyo nkora bimubangamira bituma ubuzima bwe bwo mu mutwe busenyuka ibyo nta umuntu akabitwaramo umukoro uhinga usoroma icyayi usasira ikawa twese ubaza twese tukabitekereza tuvuga ngo aho nirirwa umunsi ku wundi aya masaha 8 y'amanywa aho nirirwa ni ibiki mpora nabyo bituma ntaha ntameze neza ntaha nahangayitse ntaha narwaye umutwe ntaha numva
ejo ntazasubira ku kazi. Ibyo ni ibiki? Noneho njyewe n'umukoresha wanjye ni iki twakora kugira ngo ibyo biveho? Noneho kora akazi nishimye, muhe umusaruro ntegerejeho, ariko nawe agira uruhare mu gutuma ntera imbere. Kumva iyo ari nayo message abantu twatahana tugatuti twese ntiturebere muri ibyo bibabwo, turebere aho umunsi amasaha y'umunsi wacu amera ashirira, nimba ndi ku ishuri ndi mwarimu mfite abana nkavuga ntako kazi ko kwigisha aho nigishiriza nibiki nakora ubuzima bukamera neza bwo mu mutwe, nibiki nakuramo, nibiki byabangama nkabikuramo. Numva rero ibyo ari bimwe mu bikorwa by'ingenzi turimo, ariko kandi dushishikariza buri muntu wese kugira uruhare muri insanganyamatsiko yacu yo kwita ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera. Urakoze cyane. Ngira ngo mu gutumwa mwagenera abakozi abakoresha yemwe n'abanyarwanda muri rusange muri iki gihe muri ukwezi kwahariwe ubuzima bwo mu mutwe n'ubuhe? Murakoze. Ubutumwa bwa mbere nabaha ni uko buri wese agomba kumenya yuko nta buzima buzima nta buzima bwo mu mutwe. Ni ukuvuga ngo ibyo dukora byose, ibyo tubamo byose, inyungu dushaka zose, ni uko tubanza kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe, tukiyitaho, tukiyumva, hanyuma tukamenya ko umusaruro uzaturuka mu kuba tumerewe neza nyine mu mutwe. Hanyuma kandi nigeze kubivuga ko akenshi abantu ntabwo bashobora bajya batekereza yuko ubuzima bwo mu mutwe butangirira kuri twa tuntu tworoshye. Dutangire rero tumenye yuko nk'uko babivugaga checking yose dushobora gukora, tubanze tunatekereze yuko tugomba kubanza kumenya ese mu mutwe bimeze bite. Tubanze kugerageza kwiyumva muri ya marangamutima yacu, mu byo tugaragaza, aho turi, aho dutaha, aho dukorera, abo tubana nabo. Rimwe na rimwe ntabwo umuntu ajya atekereza, nigeze numva umuntu avuga ngo jyewe ngo numva ntashaka kujya gushyingura, numva ntashaka kujya wenda mu cyuna mu gihe kigeze, numva ntashaka gutaha ubukwe. Ariko umuntu niyumve ko umuntu akeneye ku rwego rwe, umwana akenera gukina, niba ari umwana, niba umwana adakina ugomba kumenya impamvu umwana atarimo akina. Ni nayo mpamvu rero umuntu mukuru utarimo utaha ubukwe ntabe ashobora kujya gushyingura niba umuturanyi yagize ibyago, ntabe ashobora kujya gusura undi akaba mu rugo wenyine, ukabona ari mu bwigunge uko byagenda kose. Iyo uri kumwe n'umuntu urabibona, ukabona atisanzura muri za nzego zitandukanye dukoreramo, ukabona umuntu ari mu tuntu twe, hari ukuntu umuntu akorana n'abandi ariko ukabona ari mu tuntu twe. Uwo muntu rero uri mu tuntu twe turasabwa kumwitaho no gukurikirana impamvu y'utwo tuntu twe. Birashoboka wenda kubyinjiyemo wagira ibyo usakaza, ndavuga gusakaza atari ugusakaza kuvuga gusa, ahubwo mu yandi magambo tujye dukunda kuvuga ngo kubishagaraza, ukaba wagira ibyo ushagaraza muri we utari ubizi, ariko birasabwa kumwitaho ukagenzura ese uyu muntu ikibazo gihari ni ikihe. Ariko kandi umuntu umwe nyine ntabwo wigira inama, birasaba yuko tugira no kumvira, tukiyumvira twebwe ubwacu ariko tukumvira n'abadukikije. Rero buri wese abijisho rya mugenzi we mu kurwana ku buzima bwe bwo mu mutwe, by'umwihariko kugira ngo dushobore gutanga umusaruro aho dukorera nuko hazabamo ubufatanye. Urakoze cyane. Ingira ngo Emmanuel, tugana ku musozo ubutumwa mwagenera abakozi abakoresha ndetse n'abandi bakurikiranye kino kiganiro. Murakoze cyane. Reka duhere ku mukoresha. Ubutumwa tugenera umukoresha ni uko ashyira imbere umukozi mbere yo gushyira imbere akazi. Nibyo koko, akenshi usanga umukoresha arwana no kuvuga ngo mfite imihigo tugomba gusoza, rimwe na rimwe akaba yahutaza umukozi kugira ngo agere ku mihigo, ariko ntabwo iba yigezeho. Ni ukuvuga ko iyo umukozi akunze akazi atanga n'umusaruro, iyo yishimiye aho ari atanga umusaruro. Ni ukuvuga ko umukoresha mu nshingano ze hakwiye kuba n'iki nakora ngo umukozi yishimire aho ari noneho ampe wa musaruro. Icyo ni kimwe mu by'ingenzi dusaba. Ikindi ni uko dusaba ngo
umukozi asuzume, umukoresha asuzume aho abakozi be bari, arebe ibyakwangiza ubuzima bwabo bwo mu mutwe, hanyuma babikuremo, yaba ingamba, yaba ibiro, yaba akazi ko gakorwa, ko gapanze, babisuzume babikuremo. Ikindi dusaba, icyo dusaba rero ubutumwa tugenera abakozi, nuko ubuzima bwabo bwo mu mutwe ni ishingiro rya byose. Nimba wumva utameze neza, nimba wumva hari ibimenyetso ufite nk'ibyo Jeune yagarutseho, turagusaba ugana inzego z'ubuzima wivuze bagufashe, noneho ukire usubire mu buzima bwawe. Ikindi nuko dusaba ngo usuzume akazi urimo, urebe nawe nimba ntabyo ukora bituma ubuzima bwawe bwangirika, ubihagarike. Noneho tugasaba rero twese abatwumva, abaduteze amatwi, ko ubuzima bwo mu mutwe ni ingenzi, dukwiye kubwitaho. Ariko igihe hagaragaye bimwe mu bimenyetso, ukumva utameze neza, ukumva uhangayitse, utagisinzira, ukumva utakishimye, ukumva akazi wakoraga ntukigashaka, ukumva urahorana umunaniro wa hato na hato, urataha ugashwana mu rugo, umwana yakubita ikintu ukamwuka inabi, uwo mubana yakora ikosa risanzwe, amarangamutima yawe akakurenga. Turagushishikariza gufata umwanya ukiyumva, ukitega amatwi, hanyuma igihe wumva bikomeye ukagana inzego z'ubuzima, ukagana abagufasha kugira ngo ikibazo kiveho. Uko iyo umuntu yivuje arakira, agasubira mu buzima, agakora, agatanga umusaruro. Iyo utivuje ibyago ni ukutakaza akazi, ukarushaho kuremba, ndetse bikaba byakuviramo n'urupfu, kuko tugira n'abantu biyahura, ndetse hari n'abarwara indwara zikomeye, bikaba byatuma kugaruka mu kazi bigorana. Hanyuma ikindi ni uko dusaba ko buri wese iyi nsanganyamatsiko yayigiriye, noneho akirinda ikintu cyose cyose cyatuma mugenzi we, cyatuma uwo babana, cyashyira ibyago by'uwo babana, donc kigatuma ubuzima bw'uwo babana, ubuzima bwo mu mutwe buhazaharira, butamera neza, bikamubyarira uburwayi bwo mu mutwe. Umva rero ubutumwa ari ubwo ngubwo, ngasoza mvuga ngo ubuzima bwo mu mutwe ni ibanze, ni ikintu cy'ingenzi twese dukwiye gusigasira kugira ngo turusheho kugera ku iterambere twifuza. Murakoze. Murakoze cyane. Ngira ngo abadukurikiye ikiganiro cyacu tugicumbikishije ahangaha, ariko ni gahunda y'ukwezi kose. Ni umunsi ngaruka mwaka, ni umunsi uzaba ku itariki 10 z'ukwezi kwa 10, aho zizigwa mu turere twose tw'igihugu. Ngira ngo abaturage mwese aho muri uyu mwanya mugomba kuwugira uwanyu, kugira ngo mujye no kwisuzumisha ibikorwa byose bizaba muri kuno kwezi, harimo na siporo rusange. Nyamuneka muzayigane, mwikumva ko siporo ari igomba gukorwa n'umuntu wa muntu byibushye, igomba kugabanya ibiro. Oya, nkuko bagiye babivuga, bimwe bishobora kugabanya nibura ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe harimo na siporo. Siporo wayikora mu rugo, wayikora ahatandukanye, ariko ubuzima bwawe bukagenda neza. Mwikigunga, mugane inzego zibishinzwe, mu gihe ufite ibimenyetso mugane kwa muganga, haba ku bigo nderabuzima n'ahandi hose havuzwe. Nyamuneka, ubuzima bwawe buri mu biganza byawe. Insanganyamatsiko y'umwaka iragira iti twite ku buzima bwo mu mutwe aho dukorera. Abakozi, abakoresha, nyamuneka insanganyamatsiko ni yanyu, kugira ngo umukozi ahari aguhe umusaruro uko uwifuza. Reka rero natinze nshimire cyane abatumirwa, nshimire cyane Murumuhere Julien, akaba ari umukozi ushinzwe ubuzima bwo mu mutwe muri Avega. Reka tugushimire. Murakoze cyane. Reka nshimire cyane rero hakomeza Emmanuel, akaba ari umukozi muri RBC ushinzwe ubuzima bwo mu mutwe mu rubyiruko. Reka tubashimire. Murakoze cyane. Reka rero nanjye mbabwire ngo mbahaye icyifuzo cy'uko nyamuneka ahuri aho ugenda hose, ubuzima bwawe buri mu biganza byawe, kora ibishoboka ibyo aribyo byose kugira ngo ugire ubuzima bwiza bwo mu mutwe. Wowe bireba nta wundi, ariko ube n'ijisho rya mugenzi wawe, nubona hari ibimenyetso bigaragara cyane cyane nk'ubuzima bwo mu mutwe, murangire.
mufashe muganirize umurangire uko ubuzima bwe bugomba kugenda neza nanjye kugeza ko kino kiganiro ni nzaba ndora teoje nubifuriza kugwa neza cyane kandi mukora siporo mwirinda kwigunga igihe cyose wumva utameze neza gana kwa muganga umunsi mwiza.